Zaburi nshya. Reka turirimbe. Ariko ibyo Yesu yakoze. Ntangira kubyina za zindi z'iwacu ngo birabaye amagambo ashize ivu. Kumbi harimo abakecuru batindanye nayo. Ngiye kubona umuntu umukecuru aje asanga. Atogesha avuga ku ndimi nyinshi. N'ubwa mbere nari mbibonye nkahunga umukecuru. Nkongera nkabyina nti birabaye amagambo ashize ivu. Umukecuru nawe ati atogesha. Noneho abarokore bararanga. Gasama agera yari yicaye inyuma ya wa muntu twakurikiye. Wa muntu ahagaze ku ntebe. Gasama agera babatuje ishakoshi barirukasa. Yari irimo amafaranga. Yiruka yibagiye ko hari umudiyakoni wasigaye ku muryango. Sivuze mu rusengero wa mundiye ko narinjira apfubirana n'ibandi irimo ryirukankanya ishakoshi abararicakiye ngiye kumva numva diyakoni aravuze ati nimunzanire umuhini nkwereke ngo mwene zino dayimoni zirukanwa n'inkoni nanjye numvise ko mwene wacu afashwe mbahoze mu bworo bw'ikirenge ngo nirutse nanjye barancakiye batujyana mu gikari baraturyamisha badukubita birukana dayimoni yatuzanye mu izina rya Yesu. Nanjye nti nimumbabaririze dayimoni nazikuye iwacu rihashya mu cyaro nzizana muri Kigali nsubizayo. Nshimiye Yesu waduhaye agakiza twahavuye dukijije. Ongera unkomerere Yesu amashya amara nk'umuntu akora ngo nishimire. Yesu yarakuze. Yakoze n'ibyo byari bikomeye. Numpere icyubahiro utinzeyo nta kibazo. Yarakuze. Reka turirimbe. Yeah.
urumva ko ubusinzi tukwiye kubureka, urumva ko ubusambanyi dukwiye kubureka, urumva ko ibiyobyabwenge dukwiye kubyihorera. Twagiye kuri kenshi
Usikurinda mana we, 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 usikurinda mana we
Ah!
Mugaje, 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 mug